Mu masaha y'akazi abaganga ku kigo nderabuzima cya Munini hamwe no ku bitaro bya Munini biherereye mu murenge wa Munini mu karere ka Nyaruguru bari gutanga serivisi z'ubuzima ziganjemo zo gusuzuma abarwayi no kubaha imiti abandi ari nako banyuranamo bari abarwayi bari mu bitaro guhera mu kwezi kwa Kagabo Emmanuel ni umwe mu baganga twahasanze kimwe na bagenzi be bavuga ko bamaze amezi asaga atandatu badahabwa agahimbaza musyi kabo kazwi nka PBF Aba baganga bagaragaza ko ibi bagiraho ingaruka zitandukanye haba mu kazi kabo ka buri munsi ndetse no mu mibereho yabo ntabwo turi kuyibona nk'uko twayibonaga guhera mu kwezi kwa kane tutayibona kandi niyije igenda iza nk'uduce ugasanga bazanye nka y'amaso gusa cyangwa bazanye akatiberikirose gusa ubundi kageraho ntinaze nk'uko akagombye kuza urumva nimba umuntu nta kintu yakoraga bakamuha nyina gahimbaza musiki katuma yagera ku isoko nk'uko abandi bose bagerayo hanyuma kakabura urumva ko hari ikintu kimugabanukaho nawe abikora atishimye nk'uko yakagombye kwishima kuri twebwe agahimbaza musiki nago tukabona uko bikwiye kuko iyo umuntu yakoze akugahimbaza musiki ntakabona uko bikwiye nago uri motive mu kazi kawe muri rusange tumaze igihe kigera ku bihembwe bibiri tutarabona agahimbaza mushyi duheruka kukabona mu kwezi kwa kane aba baganga kandi basaba inzego bireba kubafasha bakajya babonera igihe akagahimbaza mushyi bakaba banifuza ko kakongerwa ku mushahara wabo basanzwe bahabwa kuko ibi ngo byarushaho kubagirira akamaro twifuza ko kagahimbaza mushyi uko gateganyijwe katugeraho byaba na ngombwa n'umushahara bakawongera ku cyifuzo cyanjye numva leta yakora uburyo bwose agahimbaza musiga akajya kazana n'umushahara njyo byaba byiza kugira ngo muganga abashe guhabwa agaciro kandi ibyo akora bikore binoze umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Munini Dr. Uwamahoro Eveline asaba abakozi gushyira imbaraga mu kazi kabo kuko agahimbaza musika ava hanini mu byo bwabo bakora ugusanga iki kibazo kizakemuka vuba kuko igice cy'agahimbaza musiga gitangwa na Ministeri y'Ubuzima Minisante kigiye kuboneka ndetse nayo ibitaro bisabwa akazaboneka vuba ku ruhande rw'ibitaro hari n'ikibazo kuko ari amafaranga bataraboneka kuri Minisante nayo kuri trimestre kuko urumva turi muri trimestre ya mbere hariho amafaranga tutari bwabone ariko nayo azaza retse ko tugende no ku manota ya accreditation ashobora kuba azagabanwa icyo twakwizeza abakozi agahimbaza musika ava mu byo twikoreye twebwe ubwacu iyo bihari turabitanga rwose nibihangane tuzayitanga PBF cyangwa se performance based finance ni amafaranga agenerwa abakozi mu rwego rwo kubashimira kubw'imirimo baba bakoze abakozi bo ku kigo nderabuzima cya Munini biteganyijwe ko babonaga amafaranga y'agahimbaza musiki byibuze rimwe mu mezi atatu naho mu bitaro bya Munini bakayahabwa buri kwezi gusa amezi abaye menshi amafaranga atabageraho Jean Marie Vianney Nshimiyimana mu karere ka Nyaruguru.